Ikaze kuri mwebwe mwese mubana natwe ku Kwizera Yesu TV Clement bajema hindagarutse ni wa mwanya tugenda tubashakira abantu batandukanye kugira ngo baduhe ubumenyi ku byo bafite ku byo Imana yabashyizemo ku byo bize ku experience bafite kuko buryo umuntu agera ku rwego rwo kuhamagarwa no gutumirwa ku gitangazamakuru afite ibigwi ngende Clement bajema ko nababwiye rero turakwakire wowe uri hirya no hino aho uherereye hose turagukunda kandi turakwishimira cyakabiri nuko dukunda uburyo mukora sharing mu sharing ibiganiro byacu uburyo mukora subscribe uburyo mukora commentaire kuko commentaire ngenda zikunda nk'umunyamakuru uko zituma noza cyane ibyo nkora iyo umbwiye ngo bajema he witwaye gutya wavuze gutya kosora gutya ubumfashije ko twebwe twemera kosorwa kandi ibintu byose by'umwuga umuntu wese umunyamwuga yatemera kosorwa abadafite esprit iyo ubwenge n'ubuhanga no kuvuga ko rero turabakunda kandi dukomeje kubaha ikaze mwebwe mwese uyu munsi ku isi mwisi ya none muri iki gihe hari ibazo bitandukanye bigenda bigaragara mu bijyanye no kuramya n'ubuhanzi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ariko nahandi niyo mpamvu twatumiriye umuntu w'umuhanga muri byo n'umusesenguzi. First of all, no muntu ufite indagaciro ufite ibigwi n'umunyabigwi akaba ari umunyamakuru w'umwuga afite imigiye cyane yagiye mu itangazamakuru mbere yanjye nubwo nakoraga bimwe nakora ibindi mu buryo umwe ku bundi ariko mu itangazamakuru yantanze muri uyu mwuga n'umuhanga rero mu buryanye n'itangazamakuru ariko akaba ari umuramyi uri professional n'umuramyi wandikiye indirimbo abantu benshi ndetse na ubwe afite indirimbo ze ku buryo araza kubitunyuriramo twamutumye kugira ngo tubwire ire kwishusho y'abaramyi n'abahanzi mu Rwanda mu myaka 10 ishize mu butumwa batanga n'imyandikire y'indirimbo zihimbaza Imana kuri abo twari tuvuze haruguru hari ikibazo kijyanye n'aba bantu nk'uyu rero twatumiye aragiye kubitubwira bivuye imuzi tumuhaye ikaze cyane mbanje kubivuga kuko aragutse n'umuntu ufite ibigwi yubatse izina muri zo nguni zose messieurs soyez les bienvenus mu Kwizera in cyangwa dans le Kwizera TV. Merci beaucoup. Comment ça va? Ça va très bien. Très bien. Oui. C'est en forme? Oui, je suis en forme. En bonne santé? Vraiment. Toi et ta famille? Vraiment. J'étais toi et parce que tu es mon neveu. Oui. Nous sommes très bien à la maison, je suis bien ici. Tu vois, l'apparence aussi te donne l'image. Oui. L'apparence physique. Et morale. Morale, physique. Et morale signifie psychologique. Aussi. Spirituel. Oui. Ah, on est quoi? Je n'ai pas quoi, on a vu bon. Urubunya mwuka ya dako mwese tudashije dukoze niyo ya mbere dukoze kuva natanga ibiganiro mu Kwizera Yesu TV turamwakiriye rero mwamubonye ninde turi kumwe nasigerageje gukora samari yawe ivuge uri umubyeyi umuntu umugabo managwahe umugore my friend turakwakira cyane mu Kwizera Yesu TV urinde twibwire wivuye muzi tujye mu kiganiro cyacu nyirizina my friend welcome urakoze kubyaye n'umuryango nitwa Nelson ni izina ry'umuryango irindi ni Mucyo Nelson Mucyo ndo mu papa mfite umwana umwe n'umugore umwe. Why you were just going on? You just be mad. Tumugore numwana umwe. Yeah, umwana wanjye yitwa Aylan. Ah, mama we yitwa Tata. Tumwita Tata cyangwa tranquille. Yeah, ni byo rero. Hanyuma kubyanye na career cyangwa uyu mwuga dukora itangazamakuru ndo mu nyamakuru ndandika mu itangazamakuru ndetse nkakora na oral. So ibitangazamakuru bivuga ndetse nkakora ni na visuel so ibitangazamakuru donc visuel télévision so rero nkaba ari umwuga maze mu myaka myinshi cyane na utangiye 2003 natangiriye muri mu gitangazamakuru cya leta cyitwaga icyo gihe Orenfor. So rero kuva 2003 nabaye muri Orenfor kugeza 2017 hafi 2018 yego nakoreye radio y'abaturage ya Rubavu imyaka myinshi nanone nkora kuri radio Rwanda guhera 2012 nandi kuri radio Rwanda radio Rwanda Magic FM ndetse ndahatinda kuri Magic naratinze cyane nyuma yaho njya kwirinda ishami rya radio Rwanda ryitwa radio Rwanda Inteko
aho naho narahatinze yabaga yakoreraga mu nteke shinga mategeko y'u Rwanda nakore mu myaka myinshi hanyuma mvamo mu 2017 ishira 2018 so ibindi bitangazamakuru nakoreye group ibitangazamakuru bya bikoresha igifaransa byitwa Fafer birimo Jeune Afrique Intelligent birimo Le Monde birimo Le Figaro birimo RFI birimo Radio Canada rero tugadukorana mu buryo bajya bagira ibyo bitango na ma ibyo bitango ni Le Club d'Afrique de l'Est ni club iba mu y'abanyamakuru baba bakora ubusesenguzi ku bintu bitanu ku nkuru zitandukanye zicukumbuye hanyuma ukabaha inkuru hanyuma izo nkuru zawe bakazi orienta mu mavole bifuza so rero nakoranye nabo n'ubu ndacyakorana nabo mu buryo bumwe n'ubundi so kubindi kubijyanye na n'umuntu uyu mwuga n'ubu ndacyari nabaye n'umuyobozi muri televiziyo yindi yitwa Goodrich Goodrich rero nabaye chief editor wa Goodrich twanakoranye nawe ushinzwe program uri na senior journalist rero nayo narayibayeho mu itangiriro cyayo ndi umuyobozi kuri iyo televiziyo so kubindi nkaba unubu ubu tuvugana ndi umunyamakuru ariko wigenga ndi umu freelancer cyangwa umu journalist libre no kuvuga ngo rero niyo ko kazi nkora nabita gute naba freelancer naba freelancer so rero ni ikarita yemewe na n'urwego rw'igihugu rw'itangazamakuru bw'abanyamakuru biyobora RMC Rwanda Media Commission and if of course iyi mwaka ko buri mwaka turazigira ndibaje ngo ntebya experience yonyine igaragaza ko tayi ya ndi no ku rutonde rw'abantu bemerewe gukora itangazamakuru uyu mwaka kandi nawe nabonye ari sawa kabisa iri valide ni uyu mwaka nanjye rero ndayifite ndi donc on fait accreditation ndero no kuvuga ngo mu buzima busanzwe niko kazi dukora nubwo tuba dutandukanye n'abandi baba stack kuri televiziyo cyangwa kuri radio runaka twe tuba dushobora gukorera ibindi bitangazamakuru byose ya dukora inkuru dushobora gutanga ku bitangazamakuru yego so ubwo rero muri uwo mwuga nibyo so tugiye rero muri gospel nkaba ndi umuririmbyi w'umwanditsi so mu kwandika nandika ibitabo nkandika n'indirimbo so nandikira abantu indirimbo z'ubusizi donc nkora plime nimvuga plime ku bantu bazi ibintu bijyanye na n'igifaransa cyangwa ibintu bijyanye n'ubuvanganzo barumva icyo ari byo nkora poesi nkandika indirimbo nandika n'ibitabo maze kwandika ibitabo byinshi ariko kubijyanye no muri gospel nanditsemo ibitabo bitatu kubijyanye no kuramya no guhimbaza Imana natangiye kuririmba kera ndi mu baririmbyi ba kera batangiye kera ku indirimbo zanjye mvuze zimwe mu ndirimbo zanjye naririmbye abantu benshi barazumva nyuramo nka tubiri wenda mvuze izwi cyane ni ndaje mu bwiza bwawe ndajungirire neza ndaje numva icyumbwira ngeze kwiriba ndatuje iyo nawe barayizi uyu ni yego niryo riba n'umugwa neza ikiganza cyawe kijojobi neza ukinkozeho mana okay izo barazizi so natangiye kera uyu ni wo mwanya mbonye ngo nkubwire ibyanjye njye ndiziza yubire none izo zose barazizi mbonye agahe igorogota haravuga imundu abaririmba nituririmbe kuko nta rubanza turi mu mudendezo yego
So izo ndirimbo zose ni nyinshi cyane. Abantu benshi barazizi. Rero mu bijyanye na gospel ndo muririmbyi. Ariko nanone ndumucuranzi wa piano. Hanyuma nkaba n'umutoza w'amajwi. So ibyo unigisha muzika. Nigisha muzika yego. Nigisha piano, nigisha solfège, nigisha amajwi abaririmbyi. So rero muri gospel naho mafitemo umurimo wagutse. Urakoze cyane. Mwabwise ni Nelson Mucyo Papa Island. Mugabo wa tata. Tata nibwo humvise nzi tranquille gusa. Ariko tata. Tata. Ninza ni tata. Ni tata kabisa. Nsangira ubugari nje nifi sibyo? Niko bimeze. Urakoze cyane. Turamwakiriye mu Kwizera Yesu TV. Mwumvise ko tuzanye umuramyi aragutse cyane ntabwo ibyavuze ari byo asize. No muri media akora n'ibintu akora icyo bita yandika byinshi n'ama posters n'ama designing n'iki byose uragutse cyane. Na nkora design nkora design ukuvuga ngo design nkora ni graphic design. Nkakora mfasha abantu gukora n'ama website mfasha abantu no gushinga no gukora ama YouTube ama TV online ndabafasha haba kuri terms ya content ndetse no kuri terms ya branding yego ngiye kwibuka ngo ikintu wajya kutubwira turi muri Goodrich ngo billboards akoze cyane suti bakunze twakiri muramenye merci beaucoup merci monsieur Nelson Mucyo turamwakiriye agiye kutubwira byinshi mwamwumvise rero yagombaga kwivuga yize amashuri menshi ibyo twagiye tugira umugisha tukabijyamo ariko nanone reka ibyo wenda two kubizanamo arabashobora kujyamo bakagira ngo nibindi tuzanye mu byo kwitaka ariko nanone ibyundi birivugira ntacyo bitwaye hanyuma Nelson Mucyo kuri wowe turi kumwe ijambo Kwizera Yesu TV waryakiriye gute tugiguha ubutumire uburyumva gute ijambo rivuga wiki you are welcome Clement urakoze cyane mbwira yuko muzanyakira nabanje kugira amatsiko yo kubanza gusura icano TV narayisuye ndeba content ndeba don ibiriho don contenu nanone ariko cyane cyane ntinda kwizina kwizera ijambo ry'Imana ritubwira yuko Yesu niwe banze ryo kwizera niwe banze ryo kwizera so kandi kwizera impamvu ari izina ryiza Kwizera Yesu TV nuko ubundi ibintu byose biri muri Yesu kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo Yesu ni byose Yesu arihagije ntakeneye undi muntu uza kumusupporting aritangirira akanisoza akaniheruka ijambo ry'Imana rivuga ngo il est le commencement et la fin il est le début et la fin beginning na ending the end akaba celui qui commence tout et celui qui termine tout no kuvuga ngo rero kwizera ubundi njyewe nemera kwizera ni nka gacano ni nka kayoboro ni nk'umuyoboro ubundi ni nk'umuyoboro w'ibyo twumva you know ijambo rimwe bavuga ngo la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Dieu kwizera kuzanwa n'ibyo twumva kandi ibyo twumva tubivana mu ijambo ry'Imana ni ukuvuga iki rero iyo kwizera kuzanwa n'ibiri ku mitima yacu ntago twari kujya tubona peut-être résultat ariko umuntu arabanza akiyumvisha akabanza kumva n'aya matwi audition ukabanza ukumva wamara kumva ukizera wamara kwizera ugapratika ugatanga résultat niyo mpamvu Kwizera Yesu TV navuga ko ari izina ryiza ni izina ryiza vraiment abantu benshi batakiyobokamana ubundi iyobokamana ryose rishingiye ku myizerere kandi ku myizerere umuntu ushobora kumumenya reaction ze na resultat ze ukamenya icyo yizeye ukakimenya yes niba yizeye umukobwa niba yizeye amafaranga niba yizeye umutungo niba yizeye iki ukamenya ko twebwe turi produit ibyo twizeye na shitani nous sommes le produit de notre foi turi
ama product ya faith yacu ibyo twizeye don shaka kubona umuntu ibyo akora buriya nubona umuntu akora ibidega cyangwa ukabona umuntu ari gukora ibintu ujye ushidikanya kubyo yizeye kwizera kwacu cyangwa ibyo dukora ibyo abantu batubonamo bituruka kubyo twizeye buriya kwizera gupfuye umuntu ntiwamubonamo resulta nziza muri maki izina Kwizera Yesu TV ryarakunyuze niho ruzingiye agakiza kacu nakubwiye ngo Yesu niwe banze yo kwizera wabaye inspire se ni TV inirizina urambuga iki donc imana imuha umugisha cyane kuko yakoze yatekereje ikintu cyiza cyangwa globe christianisme yose buriya kwizera ni nka karumunaka ni nka murumuna wa ideology imyumvire buriya umuntu ataraza ngo gucengezemo imyumvire ye nushaka kumutrusting nushaka kumwizera wamwizera ze gute tugira ibyo twizera bitewe naho na background zacu nibyo twumvaga ababyeyi bacu batubwire none se Clement twabukiye masisi sibyo mvuga muri Congo sibyo urugero nshakubwira wowe nande nawe hari mentalite twakuze iwacu twumva so hari mudi yabagi wanyu mu rugo na mudi yabagi iwacu mu rugo tugakura tuzi ko ababyeyi bacu abakozi b'Imana ariko twe tutazi iby'Imana ariko tugakora batubwira ati at least nibwo nubwo mutakwizera ko Yesu mwizera ibya Yesu mujye mumenya yuko gufata igiceri cy'undi muntu kuki atari byiza ari cyaha ni cyaha wanabikoroga kubitwa bakanaguta bakubwira gutukana ni cyaha gusuzugura mu ni cyaha ayo ni amagambo twakuze twumva ababyeyi bacu batubwira ni nayo magambo tujya twumva ababyeyi bakakwiye kubwira abantu ukizera ibyo papa yakubwiye ukizera ibyo mama yakubwiye kandi noneho atari na Yesu so nukuvuga ngo iyo twagiye tugenda dukura batujyana mu rusengero twumva amagambo y'Imana hari ibyo tugenda noneho tuvuga ati ariko ibi papa yigeze kubitubwira ibi mama yigeze kubitubwira tugenda dukura experience igakurikira bita rimination ikagenda irimina donc twuza ibyo abantu twakibyo urubuto rero nwayo urubuto rwagakiza rukomoka ku ibyo twumvishije ibyo twumvishije byavuye mu jambo ry'Imana turabyizera kwizera Yesu TV ahubwo niyo gospel Niyo gospel kuri kw'Imana araduhamije utubwije ukuri urakoze cyane kuri conception yawe cyangwa se ku buryo wabitekerejeho kuri izina mbikubajijeho ntazi ko waryaguye gutyo ariko n'umundi twumvise ko ryagutse missionnaire so ikaze cyane mu kwizera Yesu wabyakiriye gute tukwakirira tuguhamagara no vraiment nabyakiriye neza ubusanzwe nari mfite na trustinze na trustinze umubano dufitanye n'uburyo nkuzi uburyo nkuzi muri media twarakoranye urumugabo uri for uri hard worker ukora cyane kandi ibi bintu tujye tugira ibyo twemera nanjye nemera ko uri igikura nkota ku bijyanye na televiziyo umaze imyaka myinshi ukora muri media ku buryo rwose niyo naba nsinzira ukambwira ati ngwino dukorane kuri content niyi mba nzi yuko ari ibintu biri consistent ibintu biri bimeze neza so rero eba nawe mu bantu rero njya nemera abanjya nkugira gutya encode chapo nanjye gutya uno musaza urakoze cyane rero ntago nigeze mbigira ikibazo ukimara kuntumira yego turamwishimiye cyane turakwakiriye cyane rero numwanditsi yanditse byinshi rwose hanyuma rero uyu munsi tugira tugoroke noneho ku nsanganyamatsiko yacu ishusho turagira ngo duhe ishusho y'abaramyi n'abahanzi mu Rwanda mu myaka 10 ishize mu butumwa batanga ndetse n'imyandikire y'indirimbo zihimbaza Imana bagenda basohora muri kigihe ubibona gute reka mere uyu munsi gospel y'uyu munsi aba nimvuga gospel ubwo uyo muri yo tuvuze gospel ni jambo riri general ryagutse jambo rusange riragutse harimo ivuga butumwa ariko nanone hajemo n'ikindi gisata cyo kuramya no guhimbaza Imana ivuga butumwa ni ndivuga hazamo amatorero hazamo ivuga butumwa le evangile hakazamo n'icyo gisata cya praise and worship kuramya no guhimbaza Imana louange et adoration so reka tugaruke ku baririmbyi ko wavuze ku baririmbyi
ubu muri iminsi dufite musique cyangwa dufite gospel ubwo rero reka nkoreshe gospel nibaje bumva ko ari kuramya guhimbaza imana na makorali n'abaririmbyi ubu navuga ko gospel y'uyu munsi yubakiye kuri gospel yahashize barabyemera benshi ntibabyemera ariko babyemere gospel y'uyu munsi ubashyizemo mbibashiremo ubashyizemo ku ngufu reka mbibashiremo impamvu ndayikubwira komeza gospel y'uyu munsi yubakiye ku gospel yakatambutse gospel y'imyaka icumi ishize cyangwa yewa makumyabiri ishize ko njyewe natangiye gospel nabaye muri gospel muri za après genocide nyuma ya genocide yakorewe abatutsi ariko natangiye kuririmba nanone nyuma ho gato ariko na n'observaga gospel sibyo bivuga ngo gospel y'uyu munsi yubakiye kuri gospel yahatambutse ariko gospel y'uyu munsi nanone ifite umwihariko wayo utandukanye na gospel yahatambutse nibyo nshaka ngo mvuge nshaka kwisobanura muri ubu buryo gospel y'uyu munsi ifite platform yagutse platform nimvuga platform ifite amahirwe n'ama opportunity mu buryo bugaragarira abantu mu buryo bwagutse ndavuga ku bitaramo ndavuga ku hantu ho kujya guperforminga ndavuga yo n'isakaza bihangana cyangwa promotion ku maradiyo ku mateleviziyo ubu izo opportunity zatumye gospel uyu munsi igira umwihariko kurenza gospel yatambutse ama studio amastudio ya de production promotion ya y'ibihangano des œuvres artistique noneho dushireho noneho na digital digital system yose ya favorije gospel uyu munsi ariko hari ahandi byabaye disavantage hari tugiye nko mu isi ya igihetse noneho ya gospel the content the real content le contenu contenu ya gospel niyo twavuga ko ifite uyakemangwaho ifite akabazo ariko platform iri big cyane kurenza gospel yo mu myaka yashize ninza kuri contenu ndavuga yewe fond et forme sibyo fond et forme ndavuga na quality na qualité qualité la qualité ya gospel yubushize yahashize mvuge kuri content mvuge yewe no kuri platform no kuvuga ngo ntago ayigeranya na gospel imyaka 10 ishize mu myaka 10 byari bigoye ko umuntu atumirwa mu bitaramo biri international kuko nubundi nta bantu bemvestisaga muri gospel so ariko muri iminsi umuntu araza agategura igitaramo akagitangaho miliyoni 20 agatumira Clement ukaza ugagara mbere ya publique ibihumbi n'ibihumbi ukaririmba gospel nani indirimbo yawe ikumvikana kera twebwe baradutumiraga kujya kuririmba mu rusengero ugasangamo abantu 10-15 kandi ukaza ufite morali ivuga ngo ni nahasanga batatu ndanezerwa nk'umuntu uri imbere y'abantu igihumbi ariko kubona publique y'abantu igihumbi byari bigoye itorero rikomeye ryabaga rifite abantu batarenze 400 ndavuga publique ya gospel icyo gihe ntago imeze nka publique y'uyu munsi kera ntibitabiraga gospel cyane ariko ubu gospel barayitabira yes mu mijyi mu cyaro hose ama concert ya gospel yateguwe n'abahanzi niyitabirwaga ariko yateguwe n'itorero yehazaga rya torero publique yo mu rusengero ikindi kera ntitwiyevaluaga twaraga turi imbere ya publique imwe urugero mwebwe wenda kuko nawe ndakuzi ko uri umuririmbyi imbere ya Betel hariya mu mudugudu w'i Betel waba waciye agahigo ukajya imbere hariya kuri paruwasi umudugudu hariya kuri paruwasi publique waba waciye akandi gahigo ukajya Betfag sibyo Betel ndavuga Betel kuri Betel hariya kuri paruwasi ukajya Betfag cyangwa mugafata izo publique zose no mu mbuga ngari nayo yose bakateranira ahantu ku kibuga mukaza mukaririmba turi kumvikana ariko ubu
umuntu ateguye igitaramo igisenyi cyazamo nani matora tari yandi yanyu ubwo munda cyaske haba hari cyo bita live music live singing kuri YouTube ushaka kubikora live streaming abantu bose bakabikurikira ya nashaka kuvuga ko amahirwe tubona uyu munsi siyo ya kera ariko ahantu bitandukanira kubera digital ariko ahantu biyo bitandukanira content yaratandukanye content nibigize ya gospel okay donc ibikubiye muri ya gospel ico twari dufite icyo giye twatangaga sibyo muri iminsi cyaramanutse cyamanutse cyamanuye product donc okay nyuma opportunities zihari za digital nibyiza byose ibyo byose ariko internationaliza ariko ibikubiyemo content yaramanutse kubera iki kera abantu bari donc novuga ngo ububyutse bwa kera sibwo bw'uyu munsi ndaguruje ufashe indirimbo za Alexis Dusabe za kera zo muri za yego umuyoboro ngeza za ndirimbo zose yajyana imba izo ndirimbo za kera ugafata urukumbuzi rwa Mani Martin ugafata za ndirimbo za kera za ambassadors za I mean za Bethlehem ugafatiza iyo kugamugakinjo bahita gute Oziana ADPR ugafata Betheli Gisenyi mana ugafatiza ndirimbo zose ukazizana ukazikompara n'izi iki gihe ndakubwiye ngo nta content iki gihe bafite ikigezetse content content uwumva indirimbo ya kera uyo muririmbye n'ubu mu rusengero ukabona abantu bara usa nkaho bateyemo akane muri ikora ya witwaga gute muri Restoration Church yitwaga Sauti ya Injil abera turatashe yego nanana iyo muri paradiso myaka igihumbi na nashaka kuvuga yego wari gushaka kubwiza bw'Imana nashaka kuvuga ngo indirimbo z'icyo gihe za zityaye za zifite ubutumwa ubusa nkaho buri bukomeye yego ariko iziki gihe ni indirimbo zidasaza I mean zisaza vuba iziki gihe indirimbo zisaza vuba ariko za kera nago zisaza alright kwera content kwera content no, content ya diriwe bayiminjiyemo amazi menshi yamanutse hasi no kuvuga ngo ubu abana bari guhimba indirimbo muri iki gihe basigaye bakora indirimbo kwa navuga ngo imyandikire y'iki gihe ni imyandikire iri légère ni imyandikire yoroshye n'uturimbo tusa nkaho tutworoshye kuburyo karaza kakandikira ifunguye kubita kakaba kavuyeho kamari iminsi nga iminsi mike kakavaho ariko izakera n'ubu yirimbye muri iki gihe isa nkaho igarutse kubanshya inandu itandukanyirizo nanone iraho tena nuko icyiza kiriho uyu munsi nuko nanone kalite y'indirimbo y'imikorere y'indirimbo muri production ni myiza kurenza ya kera production ni myiza kurenza ya kera kubera ko yari analoge twakoraga muri studio z'amapiste I mean ize zo kuzukarimba byose na mapiste nyine urumva ngo mwagendaga mu hurutuye yego mukahurutura mukarimba mukazana disketi yanyu mukaririmba ariko ubusuko bimeze ujya muri studio ukarecording umusopraniste ukarecording umualto ukarecording umutenoro ukakora amasharme ku ruhande undi nawe akaba yakora andi ukavanga charme ugasoma mimic so ibyo bintu byose production anone ikarjiya kera so hanyuma uyu munsi nanone ikiza nuko yandirimbo ikiva muri studio igera kure kera twadufite ama radio make twadufite radio Rwanda no kugeza indirimbo kuri radio Rwanda uri mu ntara biragoye nta n'umuntu wapfaga kugera kuri radio Rwanda so ugasanga hari ama disadvantage hakaba n'ama avantage ariko icyo navana kiza muri gospel ye yahashize ni content abantu icyo gihe barasengaga abantu icyo gihe abantu icyo gihe nibarebaga ku bintu muri iki gihe bareba ubu ni iki oya nibashuraga nanone kandi itandukanye ya gospel y'iki gihe ni ya kera gospel ya kera ntiyacuruzaga yego
nago yacuruzaga ariko gospel y'iki giye iracuruza ubu ni interest indirimbo yanjye nose mako nayitanze amafaranga ariko nanone nangiranye ingiriza ni amafaranga kandi nanone umwanya nabonye cyangwa standard nagize nose mako uzanumira ngo nze ndirimbe gusa ariko uzanyishura niyo tike kera twajya tubiga isenye tukaza kuririmba mu mutara wishuri tike wanaje ukazishira igusubizayo kandi ntugira umuntu blaming ariko ubu no kuva Kacyiru ujya kurimba Kanombe umurimbi yakubwiye ati urabanza umpereze uranshakira itike so nukuvuga ngo iyo uracura kandi urabinengase nago minenga okay. Eh nago minenga kurugero rumwe ni byiza eh kurugero rumwe ni byiza ni nabyo bitandukanye n'iriya gospel yo mugiye cyashize so niyo shusho naguha kuri yo nane so agataho wenda kugira ngo nsoze abantu babyumve neza hakajya habaho ubundi habaho indirimbo z'ubwoko bune habaho indirimbo z'ubwoko bune indirimbo ya mbere yitwa ngo indirimbo ifite ubutumwa bwiza ariko ifite umuzika mubi okay urumva yego ni ya mbere best message bad music cyangwa instrumental cyangwa bad melody iyo ni indirimbo ya mbere urumva yego na ya tribute kuri gospel yashize hari gospel ihetse ubutumwa bwiza ariko qualité atari nziza ariko kuri cyo giye ari nziza my friend yari nziza kuri cyo giye nibyo navuga turi ku compare n'iki gihe hakaba indi ndirimbo ya kabiri yitwa ngo ni best music bad message indirimbo none ifite umuzika mwiza ifite melody nziza ariko nta butumwa ifite ariyo iki gihe iki gihe uzumva indirimbo irimo za la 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 yesu la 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 yesu ugasanga nta kintu kirimo ariko wayumva ikabyinika abantu bakayibyina mu kanya gato ikabirashize hakaba indi yitwa bad message bad music nazo zibaho rwose hari indirimbo wumva ukumva amatwi yawe ari jene no muri gospel zibamo yageze ngira turazumvise njamvuga ni ko bavuga ngo Yesu akunda ngo Yesu aku ngo ari expressive bavugaga ngo mumva ko ndi mumva amagambo ariko ntimumve kandi jambo rimana rikavuga ko Imana yakundaga indirimbo yabwiraga na abo mu gihe cyake rikabwiye ati mushaka umuherezi wo kwa runaka uzi kuvuza ikondera avuzaga ikondera muraza gutsinda niba Imana yari passionate w'indirimbo kuki wahindirimbo bad kuki waya indirimbo itaryoshye kubera ko na shitani yarerimbaga bagidiyo ni uribuka bakubita ibyicuma hakavamo nani shetani yarimbaga nawe Lucifer Imana yakundaga indirimbo urambwiye kadutebye umuntu ambwiye ngo amahirwe dufite ngo twebwe abaririmbye ngo kubera ko shitani bamujugunye ngo atarasohora agasede ngo asohora sede ngo twatwumva indirimbo ze kwebwe tujya hasi cyane kwarakaza mu ririmbo twagiye yarakaze so iya nyuma rero yitwa good message good music izo ni indirimbo enye zishana kuguha kuba wa evaluwa aho gospel igeze Nelson Mucyo kuri iki gihe none ibyo byose ni bibazo bigenda bimwe birimo avantage tujye mu gihe cya none ko buri gihe kigira cyabyo yenda tujye gukompara ni nkubona bimeze gutyo ariko tujye kuri iki gihe ubona se ibibazo byose bigenda bigaragara mu myandikire mibi na content mbi ariko mu myandikire niyo content mbi no kurimba nabi no gucuruza biratanga ihesura mu kwizera Yesu no kuvuga ubutumwa bwiza ubundi nuko tujye tubyemera muri mu maeglise mu matorero nago abantu bashaka kujya mu academy ubundi iyi content yose ikwigisha abantu kubijyanye na package ya muzika ubundi abantu bakaba abanyempano mbere yo kuza muri mu mpano wakabanze guca mu ishuri ishuri rya muzika buri ishuri rya muzika rikwereka amahirwe ari mu byo ugiye gukora rukakwereka uburyo bwo kubikora mu buryo uri professionnel no kwereka uburyo wabikora uri mu profane bivuga iki rero bivuga ngo niba abantu bajya kwiga kunyundo kuki twebwe mu matorero tudafata abana tukabaha amabursi bakajya kwiga muzika akaza kubikora afite directives bamwe rero tubikora kubera impano gusa dufite ariko tutazi ngo bivahe bikaba ani professional yes. Kuko nta bumenyi bwa na bumenyi tubifitemo mu matorero ntibatanga amabursi ya muzika mu matorero ntibazi kumenya ngo uyu muzika abantu bari gukora igomba kuba oriente gutya mu matorero ni ukuvuga ngo
gapu yacu iba mu muri support abanyempano babura niyo mpamvu ibintu byose bigenda bipfa noneho rero ishusho y'abaramyi n'abahanzi mu Rwanda kuri iki gihe ubwo dufite kwari tuvuge fate kwari nziza cyangwa kwari mbi haraho yabaye nziza ariko ahandi ntago ari nziza kubijyanye n'umuntu ukora umuzika nk'akazi kuko barahari nka ba Israel mbonyi ba patient ba Serge bande babikora nk'akazi babose babire babikora nk'akazi navuga ko bo babona amafaranga barinjiza paraporo yabandi ba ya ba Alexi ba kera ba bari abandi aba emewe wabikora nk'akazi nawe hari abantu batunzwe n'indirimbo hari abatunzwe na muzika navuga ko Alexi Dusabe navuga ko muri iminsi kubijyanye na n'uburyo muzika icuruza isigaye icuruza ibona amafaranga ariko tugiye kubijyanye indi aho ahandi bibera bibi tugiye kubijyanye n'ubuzima bw'umwuka ariko ariyo ya content navuze ariko kwa kuvuga ngo nkorera imana ariko kwa kuko nibijya mu gucuruza harazamo izindi attitude harazamo gutwika ibyo batusigiye twita gutwika bakabikorana bikabye aha harazamo yewe na nosiyo y'ubupaya tujye tubivugisha ishusho y'upagani ishusho y'upagani gute se so no kuvuga ngo gospel y'iki gihe basigaye babita ngo ni show business show business gospel birazamo nk'upagani gute show business show business no kuvuga ngo ni gucuruza yego so in terms y'imyambarire donc mbere yo kugira ngo utange ijwi donc uririmbe sibyo mbere yo kugira ngo abantu bumve ikikuriho hari ishusho bagushakaho nujya no gukora indirimbo hari ibigomo ushaka gukora yo kwicuruza ni nko gucuruza rero abantu babaramye n'abahanzi none se nk'ubu ndagura urugero sinshaka kuvuga amazina ariko umurimbo wa gospel ashobora kujya ku gatuti ukabona nta hatandukaniye n'utari wa gospel n'umupagani bitewe nuko bamubwiye ko niba ashaka ngo gospel yigere kure ashaka ko indirimbo yigere kure nuko clip ye iza kuba irimo babyini bameze nka nuko danseze ziraza kuba zimeze nka abapagani nuko ishusho rye riraza kuba rimeze nk'abantu bo muri mabwaka nuko image nuko uvuga ngo bigatuma noneho byangiza akantu kamwe ikintu kinini ahubwo muri gospel yo kamana ariko kugucuruza ikamwinjiriza views hanyuma se abantu bambaye kwa kundi right yo bya all right yo byajemo byabaramyi n'abahanzi bambaye gutyo ubwo akenshi ariko banza bigaragara ku gitsina gore No, nabahungu. Nabahungu guteza abahungu hari umuhungu wambara attracting public. Nubwo atambara ngo attracting public ariko akoresha wenda abantu bambaye kwa kundi. Ababyini be ariko urumva bakoresheje saka. Abaririmbyi be. Ariko muri iyo group. Kise wumva gusa koko umuntu atanga image mbi ari yabari umukobwa gusa. Nabahungu bataba cyangwa umugore. Nabahungu. Barakuntu bambara bakururira rimba kubwire mbaye. Bambara udupanaro bakagenda bakatugabanya gabanya. Kuburyo umuntu aza kuvama atanza ngo amafaranga ariko ari buziko aramukatana hirya ari yakubera ko nyine ya mustimiye. Ore ku defanda abahungu. Ndi ku defanda abahungu. Mpantu hose nabaye mu mitimu zitandukanye. Ubona ibibazo bigenda bigaragaze ubupagani bigaruka ku bakobwa n'abagore kuri ya minyambarire. Nabahungu b'iki gihe. Nabahungu tudupedese mujya wumva tuba no mu matorero. Babaho umbwire urugero ntago nta reka simbi urifashe murakoze cyane abibyumba hano habaye ikiganiro gikomeye cyane twahuye n'umuntu unyirabyo w'ibigwi ni Nelson Mucyo yivuze ibigwi cyane abifite byagutse cyane ariko ubibona gute wandika ibitabo by'uburamyi byo kuramya noneho wowe ukabona gute iyo wigisha abaramyi okay icyo nashaka kuvuga nuko tugiye noneho mu bintu bijyanye na content noneho aribyo navuze byo kwizera content y'imyizerere content yo kuramya guhimbaza imana ubundi umuramyi sibyo umuramyi wa vrai ni akabaye gukora muzika nk'akazi ubundi umuramyi mwiza wa vrai yakabaye gukora muzika nka passion ngiye kuvana ba okay si ngiye kuvuga ngo ni ngiye muramyi wa vrai ako ngiyewe narabikompanyiza gusanga biragoye gukora umuzika nk'akazi nka business kandi uyikore unezeza imana cyangwa utanga isura nziza kwiyoboka amana kuko content yo gucuruza ubwayo ibangamiye ivuga butumwa ibangamiye kuramira guhimbaza imana
ibangamiye ivuga utumwa ryamaza worship and praise yeah ibangamiye kuramya guhimba uzi impamvu nuko buri kintu cyose wimitse mutima wawe ukagishamo imbaraga zose ukakigira igitangaza ico kintu cyose kishaka kuguhindukira sije yo gutandukira none abikora gutyo rero urabagiriza ihe nama kuko nabigaragaye ko turi mu gisata cy'ubukamana gishingiye ku kuramya no guhimbaza shimingiye kuri bwa buhanzi gukora indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana n'ubundi na present worship cyangwa worship team bakaba babikora nabi nkana kandi bigatuma haba kugaragara nkaho utandukiriye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo hano ku isi uratangiziye nama urababikore gute mere ku kintu cy'ijambo ry'Imana ko nakubwiye ngo Kwizera Yesu TV iravuga ngo donc Kwizera Yesu sibyo TV na twavuze ko ari soko ryo kwizera cyangwa ibanze ryo kwizera Yesu nibanze ryo kwizera ndashaka kuvuga ikintu kimwe awenda nagana no kugira ngo wenda kumusoza ndashaka kubwira ko ari ijambo ry'Imana rivuga ngo ijambo na Imana yivugiye yo ubwayo ngo ndi Imana ifuha ndi Imana ifuha kandi ranakubita so Imana ari nayo sije yo kuramya no guhimbaza Imana tukora ibintu byose kubera ibyiza niyo centre d'adoration niyo de louange niyo niyo pfundo niho ruzingiye ku kintu cyitwa kuramya no guhimbaza Imana igihe cyose uzakora ibintu kugira ngo ugire izindi nyungu ku ruhande ni ibindi bigirwa Imana icyo gihe ubaye anti adoration et ou ukoze idolatre ubwo waba antichrist ubaye idolatre so niyo mpamvu nshaka kugira ngo umuntu dukurikiano kuramya Imana no guhimbaza Imana ubundi niki ubundi kuramya no guhimbaza Imana ni bikorwa bibiri bitandukanye ariko bishimangira igikorwa kimwe kuramya Imana bikadure kuguhimbaza Imana guhimbaza Imana ni uburyo bwo gutanga ubuhamya bwo guhamya umuntu wakugiriye neza usa nkaho uvuga ko wahuye n'umuntu wakugiriye neza guhimbaza Imana ni uburyo butabangutse babyita ngo ni uburyo buri indirect uwiteka dukore bikomeye natwe turishimye tuje gushima uri guhimbaza Imana kuramya ni uburyo direct ni uburyo bwo kuzana ya mana iri kure ukayizana imbere yawe akavuga ati haruko nakumvisha ariko uyu munsi ndakubonye ngino hano tuvugane tuvugane iyo ni uko ni kuramya Imana uko ndikumva waririmba kuramya Imana rero kuramya Imana rero mu yandi magambo ni ukubama imbere y'umuntu uri imbere yawe ni uguca bugufi ni ukubama ni ukurambarara ni ukugwa hasi ni ukumanuka so igihe cyose ibyo bintu uzabikora mbere y'ikindi kintu y'ikindi kintu wimitse nka ya mana yawe uzaba wakishe uzaba wimitse indi mana niyo mpamvu kuramya Imana no guhimbaza Imana iyo bihushije intego byitwa ikindi kintu cya idolatri niyo mpamvu mudututi twinshi mu mbara abantu badukurikiye mu matorero atandukanye ubasabye ikisi imbabazi mu matorero atandukanye ubasabye imbabazi rero matorero atandukanye kariya gatuti mukoresha ibitandukanye n'intego yo kuramya Imana no guhimbaza Imana muba mugahinduye ahantu ho kuramiriza shitani yes kuko ijambo ririmo bavuga ndi Imana ifuha so kandi ubwo rero wakwimika amafaranga mu rusengero ukishuza abana amafaranga ukakaba n'amafaranga ibyo uvuze n'amafaranga wimitse Imana y'amafaranga kishusha ushaka kwimika abantu ukanezeza abantu mu rusengero ukanezeza abakobwa wimitse indi Imana mu bagore ushaka kuneza noneho rero nitujya rero mu baririmbyi reka mbabwire ahantu bigita bigaragara iyo wabigize ubucuruzi cyane bihita bituma uhusha intego nsoza mu bitaramo mujya mubibona yuko umuntu ajya kuririmba yarateguye igitaramo yaratanze amafaranga publicite yarakodesheje sale yarakoze iki bajya kumuzana igihe cyo kujya kuririmba ijisho abanza kurifungura ngo arebe ngo ese sinahiye nta bantu baje ari bake kandi natanze menshi ubusesimiye ikarita yabishyuriye ubusesimiye nabona bake aravuga ati yewe we amafaranga nyirahiye himbaza neza araramya neza ararimbana umushi hawada yes ibyo rero niyo mpamvu mbona ko abakora worship ya bakabaye kwikora ari passion gusa urakoze cyane Mucyo turagushimiye merci merci aussi uri umuntu mwiza urakoze cyane izina ry'Imana tubwiye ibintu bikomeye cyane urakoze cyane bakunzi ba Kwizera Yesu TV ni Nelson Mucyo tuzamugarura uzagaruka pe ariko ari nge tuzagusaba muri Kwizera Yesu TV tujye hano mu gasare uzane piano turamenye
cyane rwose ndabyemeye cyane cameraman njye mbona yafashwa vuba ndabyemeye cyane abafashwa vuba nawe yajya wakwibuka ataye kamera kaza nayo ndabyemeye cyane zabone turako turagushime cyane ku bintu tubwire bijyanye ku ishusho y'imirimbire bijyanye n'ubuhanzi n'imburamyi mu myaka 10 ishize uko bihagaze muri analog uko byagenze muri turi muri digital na impact negative na positive bihari nibyo bakaye bakora kugira ngo hatagira ikindi kintu kitirirwa imana hari yahari turagushime cyane kuri iyi topic dukoranye murakoze cyane ndagushimiye cyane akuba witabira ubutumire bwacu murakoze cyane ndagushimiye cyane papa Ilani Nelson Mucyo muramye kandi umunyamakuru ubifite ibigwi kandi rwose utashidikanyaho kuko arabikwiye kuko yabiharaniye mushimire cyane nange mbashimire mwese mwabanye natwe mu Kwizera Yesu TV kuri iyi topic ikomeye cyane ikomeye hano mu gihugu muri Rwanda East African muri za special Africa no mu indi migabane ngo muherereye hose mu bigo bitandukanye iki kintu kigaruka ku bantu batandukanye mu kuramya no guhimbaza Imana mu baramyi n'abahanzi mu gisata kiyoboka Imana muri gospel mwakoze rero ubwo buri wese ivaniye make wandike commentaire yawe ushobora kubaza ngo Nelson Mucyo tuzamugarura ushobora kubaza pe ukabaza ibibazo byinshi ukavuga uko wabyakiriye n'uko wabyumvise wakoze rero nange kimwe aba bose turi kumwe ndabakunda cyane bakore subscribe yego kandi basangiza abantu ikiganiro basharinge banatage commentaire ushiremo icyo utekereza nta kibazo nange nabaye ibitekerezo byanjye kandi igitekerezo cy'umuntu ntago kiba ari ukuri ihame ijana ku ijana nje ubitekereza gutyo nawe hari ukundi bitekereza bitandukanye nabye uburenganzira bwawe ushiye muri commentaire hanyuma sinanuko bisabwa ko tutekereza kimwe urakoze cyane ibihe byiza kuri mwese turabakunda ciao ciao.